Ngaha abasirikare barakaye barimo baravuga ati M23 igiye kubona umujinya w'indege SQI-23 kubera ko rwose SQI-25 amaze kwitwika muri iki gitondo. Birumvikana igisirikare cya FRDC kirimo uburakari bwinshi. Igihugu cy'u Burundi nta gushidikanya gise cyoreza abasirikare basaga 1000 gufasha igisirikare cya FRDC. Kubera ko n'ubundi ni bamwe mu bantu bari gufashanya ku mugozi umwe mu gukurura cyangwa se mu gusubizayo uyu mwanzi wajeje M23. Birumvikana aya ni amakuru agezweho kano kanya, kugira ngo twinjirire hamwe ariko wamaze gushyira itafari ryawe nona anga kuna Shoti TV show. Nakubwira ngo wakandaho ngo akamenyetso k'umutuku iburyo bwawe ahanditse subscribe cyangwa se sub bitewe n'ururimi urimo, tukadora tubana 5 gukanti mu makuru meza ibiganiro tugenda tukugezaho umunsi ku munsi. Ubundi ngakubwira ngo ntuzahwema kubonera amakuru ku gihe mu gihe rwose waramaze gukora subscribe. Niba uri mushyashya ndagira ngo ukore subscribe nona, niba nawe usanzwe ukurikirana ibiganiro byacu ukaba utarakora subscribe, tagira ngo nawe uyikore kano kanya, kugira ngo umunsi ku munsi mu biganiro tugenda tukugezaho 5 ku kandi nawe ujuba muri bamwe babonera amakuru ku gihe kandi yizewe. N'ahandi hano rushobora kuyakora usibye ku Nasho TV show YouTube channel no muri kugeza amakuru meza yizewe. Nkuko bisanzwe kora subscribe niba wabona mushaje cyangwa se usanzwe gukurikirana ibiganiro byacu ukaba utarakora subscribe. None amakuru agezweho rero ngira ngo rwose ngo yemikaze, ndagira ngo ubwire ngo nge akazi kanjye ngibisanzwe nuko kugezaho ibyo amatwi yawe atigeze yumva habe na gato. Kwa ikaze nona ndagira ngo ngubwire ngo igihugu cy'u Burundi kikimara kumva amakuru asokeye mu matwi y'abantu ati indege SQI-25 imaze gutwikwa n'inyeshyamba za M23 ubwo yari yatatse ibirindiro biri hariya n'ubundi sake. M23 isitwika nakuzuyaza muri iki gitondo. Birumvikana leta ya Kongo siyo yonyine ifite na 23 iserekeza ku rugamba kugira ngo n'ubundi ihashye umwanzi M23 n'ubundi washujuje iki gihugu ndetse akaba amaze kuba virusi mu matwi y'abayobozi. Nona igihugu cy'u Burundi ti tugomba kongera imbaraga n'ubundi kugira ngo abaturanyi bacu bakomeze nabo bahashye umwanzi wabo, ariko ikibazo ni kimwe, ingabo z'u Burundi si buri umwe wese bohereza ku rugamba ngagiyo. Abiterwa n'iki? Aravuga ati nta mpamvu yo kujya ku rugamba nyuma ya ngo ngambirwa uniforme. Ikindi gihugu kandi ndi umusirikare w'igihugu cy'u Burundi. Birumvikana ntagiye kurwanira amahoro ngaho Burundi bwohereje abagore mu gisirikare cya Congo kugira ngo bajye guhashya uyu mwanzi M23. Ntiwareba ibirindiro by'ingabo za MONUSCO byamaze rwose kuzura, bari gucukura aho bagomba kwihisha mu gihe amasasu ya M23 aramutse abaye menshi. Imodoka zavuye kure zipakiye abasirikare mu kugotiye umugi wa Goma, kuko birumvikana niho target umwanzi M23 agamije gufata. Birumvikana aka gace niko gace konyine gasigaye ubundi intsinzi igatama mu maboko ya M23, ariko sinzi none uko kuri inshuro biri bube, kuko igisirikare cya FARDC cyamaze gutangaza ko cyamaze gufata William Goma, ariko abenshi bakagira uti no kubeshya ntago bishoboka kuba mufata kuko turi kumwe ku rugamba. Sibye ko na M23 itari yabitangaza, sibye ko byamaze kumenyekana ko igisirikare cya FARDC gishobora kuba gikoresha ibi abanyamakuru nabi kugira ngo bagaragaze ko bashoboye nyamara nta kintu bigeze bakora. Kuri ubu biri kuvugwa ko uru rugamba noneho ugiye kurwanywa n'abasirikare babiri, navuga ngo Umurundi ndetse na MONUSCO, kuko ingabo za SADC kubera amasasu menshi ya M23 bo bamaze kwemeza ko bagomba gusubira inyuma. Byange bikunde bitari ibyo ko bashobora gupfira ugushira muri iki gihugu. Birumvikana intambara iri ni mu burengerazuba bw'iki gihugu, niho intambara iri kuvugira. Amasasu yabaye amasasu ubwo M23 yarasaga indege ya SQI-25 igatereza amasiko y'M23 kugira ngo n'ubundi ihashye umwanzi M23. Uburundi bugahita buteza inkunga iki gihugu kugira ngo n'ubundi barebe ko
umwanzi yasubira inyuma. Nta kindi bagamije usibye gufata inyeshyamba za M23 bakazisemba burundu. Aya nabyo M23 ivuga ati no gutsemba ubwoko bw'Abatutsi, kuko n'ubundi nicyo mugamije na n'ubu baracyicwa. Kandi mu masezerano twagiranye nibyo gutuma aba bantu n'ubundi bavuga ko ari mu bwoko bw'Abatutsi bituri yari ya za Masisi na ye na hehe, bagomba guhabwa ijambo nabo muri iki gihugu ndetse bagafatwa neza akavaho irondora gyuru cyangwa se irondora kimiterere ku mutwe cyangwa se ku mazuru muri iki gihugu. Ubwo bakigendera ku myumvire ivuga ati umuhutu ndetse n'umututsi n'ubwoko butandukanye, kuko bemeza niza badashidikanya ko umuhutu ariwe mukongomani ndetse umututsi akaba ari umunyarwanda, ngakaba ari nabo bateza ikibazo mu burengerazo bw'iki gihugu, kandi nabo bateza intambara muri iki gihugu, ndetse akaba ari nabo mamaze gufata kimwe cya kabiri cy'iki gihugu, akaba ari nabo bashaka gufata uyu muge wa Goma ngo bakabongera ku gihugu cy'u Rwanda n'ubundi bene wabo. Birumvikana impamvu babitekereza nuko n'ababarwanya bari mu bwoko bw'Abatutsi, gusa bo bemeza neza badashidikanya ko ibyo barwanirira nyamara ari ukuri kuri ubu butaka, ahubwo bagomba guhabwa uburenganzira bwabo kugira ngo nabo rwose bahabwe ijambo bajye bavuga ajyijyane muri iki gihugu, ubwicanyi bugabanuke kuri bo, ahubwo bakire hamwe bariko bakubaka Kongo nziza. Nyamara baragira uti ibyo si byo bigezweho, kuko kuri ubu abasirikare bazanwe ntabwo ari abo guteza ikibazo gusa, ahubwo nabo kugikemura burundu. Ikibazo nta kindi ni M23 bashaka gutsemba kuri ubu butaka, kuko yemwe Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yemeje neza akagomba gushora amafaranga yose ashoboka, ariko uyu mutwe M23 ukomeje kugenda umuteza ikibazo akawutsemba muri iki gihugu. Na n'ubu nago biremezwa impamvu ki amafaranga menshi agiye gushorwa kugira ngo ubu bwoko bwa M23 buvuye muri iki gihugu burundu ku masasu ya ingabo za SADC. Ingabo z'u Burundi zemerewe buri ngabo 500,000 bya buri ku kwezi by'amafaranga y'u Rwanda n'amafaranga menshi, nyamara soko na gisirikare bafite igisirikare kinini cyane, ahubwo ku mirwanire ni mikeya. Bakabaye bakongeye ubwo bushobozi mu gutoza igisirikare cyabo, ariko nibabikozwa nakubwira ngo nona aya na makuru nakugezaho ugahita uvuga ati kabisa iyi ni YouTube channel n'ubundi ikugezaho update news. Nona reka ngubwire ngo urakoze cyane kubana natwe muri izi update news. M23 urabonera kora iki gusa Burundi bwohereje SADC kiri gusubira inyuma, Monisi kiri gucukura hani gomba kwisha, ariko M23 mu birindiro byayo nigezi buja kuza turamwiteguye nk'ibisanzwe. Angani na Shoti TV Shokora subscribe kugira ngo umutse kumutse tujye tubana gatanu kandi ciao ciao.